Nongeye kubaha ikaze bakunzi ba Kigali Magix, amudukurikiranira muherereye hose ndabashimira cyane. Ni iby'agaciro gakomeye inkunga mukomeza kudutera mwumva ibiganiro byacu, amakuru menshi tubacu, ndetse mukaduha n'inyunganizi n'ibitekerezo byiza kugira ngo ibiganiro bikurikira tubikore neza ndetse bize bifite umwimerere uhagije. Uko twabibamenyereje, Kigali Magic itegurira amakuru menshi yibanda kuturu amakuru y'imikino, inkuru zitangaje pfa gusanga ahandi. Tuba twabateguriye twifashishije ibintu byinshi bitandukanye, twakuye ahantu henshi hatandukanye ndetse hizewe. Kuri uyu munsi mbahaye ikaze. Inkuru mbaza ni kuri uyu munsi ribanda ku myidagaduro, aho Platini yasubije abamushinje kuryamana na Shadibu i Dubai mu ifatwa ry'amashusho y'indirimbo ye nshyashya afite yasohoye mu minsi ishize. Neme Platini yashyize hanze amashusho y'indirimbo ye nshya yise Helena, yafatiwe amashusho i Dubai agaragaramo Shadibu. Byavuzwe ko ubwo bari kumwe icyo gihe bitari iby'umuziki gusa, ahubwo byaba byaranageze mu bikorwa by'inshimishamubiri. Platini yatangaje ko ubwo yavaga i Dubai gufata amashusho y'indirimbo, hari abantu benshi barimo n'inshuti ze batangiye kujya bamubwira ko ashobora kuba atari yajyanywe no gukora indirimbo gusa, ahubwo hashobora kuba harimo ikindi kibyihishe inyuma. Indirimbo ya Platini igaragaramo Shadibu, bombi baba bagaragara nk'abaryohewe n'urukundo, aho uyu musore abashimira umukobwa ko ari mwiza, ko afite umubiri umukurura. Ikoze mu ndirimbo zirimo Igifaransa, Ikinyarwanda ndetse n'Iringara. Platini ubwo yageraga i Kigali, hari abanyamakuru n'inshuti ze ngo bamubwiye ko ashobora kuba yaranaryamanye n'uyu mugore, gusa ngo bari bajyanywe n'akazi, nta gahunda z'urukundo zari zirimo. Mu kiganiro na Igihe, Platini yagize ati: "Benshi mu nshuti zanjye bakunda kubimbaza, hari n'abanyamakuru babimbajije, gusa nk'uko nkunda kubibabwira abo tubiganira, si ibintu nshobora kwanga aramutse abinyemereye. Ahubwo ni uko nta mahirwe yabyo nigeze ngira, kuko twari turi mu kazi." Platini yavuze ko Shadibu ari umugore mwiza ku buryo nta bushobozi yagira bwo kwanga ko baganira cyangwa se bagira umubano uwo ari wo wose mu gihe byaba babyemeranyijeho bombi. Indirimbo Helena Platini yifashijemo Shadibu iba ya kabiri asohoye mu zo yafatiye amashusho i Dubai, aho yakoreye urugendo muri Werurwe 2020. Iya mbere niyo yise Attention, imaze iminsi ica ibintu ahantu hose hatandukanye. Indirimbo iba ya mbere asohoye muri 2021, umwaka avuga ko yitezemo gukora cyane, aho gusohora indirimbo nyinshi cyane zitandukanye. Bibutsa ko uyu Neme Platini ari umwe mu bari bagize itsinda Dream Boys, naryo ryakanyujijeho cyane mu Rwanda, aho bagejeje kugera igihe baza gutandukana, umwe agenduka n'undi agenduka. Platini rero muri kariyeri yamaze iminsi akora umuziki we wenyine ku giti cye, cyangwa se agakorana n'abandi bahanzi batandukanye. Muri iyi minsi agatangiye kuza mu binyamakuru byinshi cyane, aho yari kuvuga mu rukundo n'uyu mugore Shadibu, akabavuga ko no mu gihe bari mu ifatwa ry'amashusho hanze i Dubai baba baranaryamanye. Gusa Platini akaba yakomeje kugenda bihakana yivuye inyuma, agaragaza ko bari bajyanywe n'akazi gusa nta bindi byari bigirisha inyuma. Bakunzi ba Kigali Magix, inkuru nk'iyo niyo bari nabateguriye, kandi mbibutsa gukanda subscribe niba utarayikanda, kugira ngo inkuru nk'izi ngizi ngutegurira zijye zibashe kugereraho igihe. Inkuru nk'izi ngizi nakagaruka. Ciao.